ukundi freestyle umva iki hanumva ari nka filime baba bareba televizi ukashiramo ama zanu za mumiri squandi ukareba amashuto nibyo mpanze shi to freestyle nyine Kuzera mbos kapevera kubujyo n'imitsi y'amabuni karega ariko ukamubwira ati nereza hanga aho ni uvuze kuri tindanyare nakashoje gaterera cyane eh niko kwitwa rikabica kabisa kabahe nyamagabe none se wa mukobwa mwiza bajya bavuga ihuye no kubera yuko yakundaga gushura turanyine akishaki ubwo ari kina riko sa wakoraga na tosa itosa jahe yarafite abana yo hey ikosha yo kuva ngo yenda na bamvuye kuva ngo ngiye kwinyesebura wenda ubundi gwenda ushobora kubutara utara aba naninda nirwaga eh ah kare none surumva tu oy uyi ahayo na matosa akare da simbyo he nga yandire mu gabakobwa bafite ubushute eh abahungu bafite ubushute Yes, reka tunge dukaze rukureba X large twizera kumeze neza cyane uri hose kwisi hirya no hino ni episode nkuko bisanzwe ndi kumwe n'umustar witwa Eric Samsung Eric cyangwa se yari yise Samsundi Samsundi Eric mbere yuko tugenda kuri mu kiganiro straight away turamaza tukakugira gutya then tukagwa microphone iri sanitized Sabebe da tele ndwara ahubwo muvuga ngo ibyo byica koroye. Akira microphone. Bebe da Samsung. Bebe da tele ndwara mubesha ngo ni ngo birica koroye ro. Bose ubwo mwaba kuko igazi yose giye mu muhogo n'umufashe mu bi mu byangavu n'umufashe mu bihani nani ngiye no kuruta. Igice cyawe kitwa ibyangavu ni ikihe? Ne bibabiri hari ibira biri minzoka nishi cyane. Nubwo ngo ibyangavu ni nibira. Nibira byo munda. Ibiro byo munda. Eh beba bibasha guhura na nyababyeyi. Bikagaburira nyine mugabuzi. Cyango bikadaburira. Bikadabura mudabuzi. Samsung je bifuze ikintu kimwe. Bakunzi ba X large barambwije ubundi ati Samsung abanza dukubikire ku kantu kwitwa ga freestyle. Aka freestyle. Ya. Nanyo ndi muzuri sate kabisa. Ibintu Bibari tanyari kabisa garafu rero. Dukubitira kuri freestyle rero. Kuri freestyle detail. Kabisa ugombonje kuba mbonye kibonje gufunguka Kigali imodoka zikaza vorotano zasotanya zikabazinjira hehe rwose bigeze sangahe sa biri nigice. Uri Kigali. Eh sa biri nigice sa mu gitondo. Nari nyiri kwicundi. Freestyle. Firishi tayini rero ngiye kumva numva boss wanye ati ngwino. Ngwino ushwanyaguze. Filimi y'ubutumwa bugufiya ewan. Kuko nari maze gucya hasi ari ku ngundo njyango none ngiye nzamure. Warutagiye kuzima. Hanyuma none wenda mu kusoza sasa tuhite twinjira mu kiganiro neza duwe kuri freestyle. Firishi tanya. Kose nama nagwa sitamini nayiguha gute sitamini garafurira rwose urasetse sitamini wahi nayiguha gute ariko nakomeje kukubwira freestyle ukagukomeza kuhitumbira musobanura mu magambo make ya nk'umuntu w'umuhanzi ndakeka no ari ya ihuya ruko nakujya ku maradio bakubwira ati duwe freestyle ubundi freestyle umva iki hanumva ari nka filime baba bareba televizi ukashiramo ama zanu za mumiri squandi ukareba amashuto nibyo mpanze shi to freestyle nyine Kuzera mbe muswandi. Hey. Ukarireba nyine. Eh. Mbaza umbwire Samsung ikintu ikiyo byabwenge ufata kitwa gute? Ubundi. Ni ukuvuga ngo ngiwe. Natarajya kujya kuvuga ngo inzoga nanywaga zinyakure. Sana inzoga. Za fete mbese kuko siraba ngo nabashye kunywa inzoga yenda nigira. Ingira kamaro ni inzoga bari batangiye kwadukira ewan iyo nzoga yitwa cyunga umuntu aka yitwa gadungu byondo dungu byondo soko kanwa moto biri kayitiko ukayitwa vugati gutu nari tigiye kwicundi wava kujya kureza aya gaho mwireho gato y'ikuntu ukuntu warumaze iminsi wumva gutangiye kuzima
kuzima no kuvuga ngo ngiye ubundi mu rugo nari meze nk'umuntu w'igikakarubanda hana nyine ndi no mu rugo noneho n'umugore agashaka kuba nyine tuganira kambwa ati noneho himisi ndabona irimo gukona ingwe kambwa ati sira koningwe urabona ndi inguru bijya gukona eh ariko gasanga nyine ibintu turagenda nyine tubibanamo neza eh kabisa ukabona ibintu ni furushendi muri ino si ya nyagasani ibintu ni fresheri ibintu bikaba ari furushendi hanyuma se Samson mbere yuko tujya mu kiganiro nanone byimbitse kuko ari ibintu nshaka kubaza ndashaka wenda utubwire ari moto iyi ngiyi moto tobisi ndayizi ndayizi tobisi ndayizi tobisi eh na n'umumotari moto n'umumotari ehe niki gitwara undi cyangwa se nindu twarundi eh bana nabonye banarekura amahembe yayo ikijyana ahabwo ikibazo ushobora kuba yine wakwigobyora ikahite gukubita hasi ugasanga amaru yashije kuri no si ya duniya ariko ubundi narabibonye ufite porosi zwane kuko utayifite ntago wayitwara nyine niki gitwara undi sasa ni moto kuko iyo tubonye umumotari mu muhanda tubona yicaye gutya mu mahembe atwaye ariko njye nibaza uriya umumotari ni utwaye moto cyangwa moto ni yimutwaye reka nyonoza nuwo nguwo umumotari n'ubikwara kuko atayikwaye aba yarayihewe porosi rwandi yayo none se iriya moto idahari yatwara iki yajya gutwara igitogotogo igitogotogo akagikwara kuko nanjye hari ahantu bita Nyamagabe hari ibitogotogo cyaguraga makeye bya by'imbaho eh ariko kiriya ugenda ahacunca umuga gusa ntabwo wagenda ahazana azamuka ugushaka kugusunikira inyuma ugitereje ngo kuri ndindanyare wa wundi w'inyuma arasurika gapefu gapevera ku buryo n'imitsi y'amabuni karega ariko ukavuga ati nereza hanga aho niye uvuze kuri ndindanyare n'agasozi gaterera cyane eh niko kwitwa rikabica kabisa kabahe Nyamagabe none se wa mukobwa mwiza bajya bavuga ihuye kuri rya korosi wari wa muganda nawe mukobwa mwiza wihuye ah handi kuri rya korosi bajya bavuga ngo ni ku mukobwa mwiza mukobwa mwiza naguhaze ekada mukobwa beza se muri no si abeshi nabasanze bibera muri Kigali ndari Oya rumaharana ari cross bita ngo ku mukobwa mwiza ugihuye ku mukobwa mwiza ugihuye eh yanawo cyenda amuvugisha narimo nago muragani sibyo umuntu nabonye hari mu mugi wa Butare girango numu koja mwiza turagenda ndamusuhuza hari ko kuba n'imvura yarimo kugwa ngagira ngo ni umuntu turimo kuganira nkamuga ati Timwiriwe tati akande bako simusu nasubize pe uwo ni uwuhe yero umuntu wari bambitse wigishisha bari bazanye ibintu bya promotion ni mu mugi hariya imvura yaragonja kugama eh ni bya bindi by'ibyambara imyenda Aba ateka injya kwisungura mu kire cyane ni mwegere. Wa wa mamaza imyenda. No nanga bona nanu ko ariko ngabona nyine n'umuntu afite rero cyofe neza ariko ngavuga ati ni mwegera kandi ikintu natitiye arankubita yenda na kantu kagapira mahanga nirengerezeho ngende numva na shoot mu buzima numva na kibazo nari saba ndisheri bese uri sibi n'ukugarara jeho na huyo nakaho mamunya namukojeho gucya bara na gatigi tigitangira umugora wagati y'umuntu Samusundi reka kumbe reka izo story zawe tuzirekire aho ngaho tugaruke ku kindi iyo ufite imbeho ufite imbeho cyane bakaguha igikombe cy'icyayi gishyushye kabisa bakanugwa na karahure ka konyage wahitamo iki kubera buri icyayi cya tangabisi uhikinyweye uba unyweye ingigwa mubiri ni ukuvuga ngo urakinywa kikajya mu nda none na ya nzoka ugasanga nayo rero ibashije kuba yatembereza ibyana byayo nyine kuko bahabamo umwami waje none se konyage konyate konyate senyeze njyewe umuntu agwaye se igikombe cy'icyayi na byeri uhitamo iki wowe kose sibyo yuko yo pete byeri yo
Ijo kintu kiza cyayo se. Ikirita inzoka. Iki? Ikirita inzoka. Nkanje wo mucando nyweye icupa. Eh. Inzoka ibikirite ngamara nk'ukwezi ewan. Ibikirite ubwo n'ukuvuga. Kuyikirita nyine. Kuko urabona rigifata mu mara y'umukonde neza. Eh. Ngamara umeza abiri hano mukagomba nzware. Akareka nakigenda. Akagomba mbari na gaga. Eh, akagomba nzware. Akagomba mbari. Eh. Akagomba nzware hano hagati y'ibidande. Ibidande. Ibidande. Ariko ndakubwiye. Yewe baba, we kiragi. Reka nkubwire ikintu kimwe. Eh. Turutse kubona ibiganiro byawe. Madamu wawe mu comprehendinga. Gusigaye uze Kigali ukaza kwirebera ibyuki. Akada Bila namugeye uko nyine ari filimi mba ndimo gukina y'ubutumwa bugufi ngunguraza ukasubira warisomye barabibonye byose rega kubibona ariko sungu umukobwa hani Kidari yajya kukwiteza udafite nka miliyoti koko sibyo kuvuga yenda akufite umugore mwiza mukore mwiza se kwa ruwa maherena ibara n'ubukubita amaherene aza amaherene uraburi kingu yamukubiteho eh umvise ahende ubona nabaye mwambitse meta kugira ngo atazahitama mukwara ariko nawe buriya sibijya bigutera ubwoba rimwe na rimwe kurebye urebye ubwiza bwe na konera ubwoba kora hano se warakaye ugahita utongana ukavuga ati nagende kijya gihe nari mubone hagahoma munya kuko je nabonaga ibanga ryanje nawe turihurije ubwo resize ukuru kwavuze ibanga ryo mu rugo nawe urareye iki najya no kuri kongera kuba nari rogo babyita kurogoya babyita kumena amabanga kumena amabanda y'urugo kandi urya ni namafuti mabi cyane kandi warayamenye menshi reka warayamenye iya rukubera uriya muntu wari umaze kumbwira nyine ngo arankubita Disney vuga trovesi wa satiwiti agahimbaza muswi y'amafaranga se amafaranga yagahisha umwana w'imana n'uzi kureba yatumye bamujyana ikaruvati rase Yesu azira abiri meya kabisa abiri meya niyo yazize ndonze Samson kubwire umudamu wawe ubundi niki wamufatishije kweri ni kirisitu waduhujije gusa nuvuga ngo ni Imana yagufashije nawe wabonye gusa kwemera kabisha ari mahwane kabisha ndavuga ati amushori ari rovi ufirate kabisha uri itubwira ati amushori firate ezo firate firate ariko firate abari feri bawe ujye ubona kuri comments kuno bavuga ngo ufite firate mwiza buriya heza ni mose twaskwezwe ranye umose twaskwezwe ranye uva karuvani izabigera hanga hagati y'umucondo karuvari karuvate apana karuvari ubundi nare navuze ngo ni yenda ukuntu byari kugenda kuba yagenda ukwiye nanjye nkagenda ukwiye kwanjye numva se bitahura reka bana nakoze ibishoboka ndavuga ati wajya kubaza ngo kuri dipase nk'ibarize umuganga sibyo uri utanga parasitambondo ngiye nkamubwira ati mbabarira ushakire supanyite ikiri shashya noneho tukayijyanamo noneho baba firodoneri bakagenda noneho badufatiye inyuma niko turi kumwe nyine nawe supanyite ntabwo turi mu mutebero umwe nyine naho wago agiye kwigenda oya webyo gufatana kuriya nyine numvaga ngiye henda none ureka ikindi kiganiro byawe narabirebye mbona uvuga ngo umudamu wawe wa mbere ngo impamvu mwatandukanye nuko waje ugasanga ari gukora iki harimo gutanga nyine igihuza gisina cye nyine mbona yari ari kwiyinyitse urabona ubundi ni ukuvuga ngo uwe yakundaga nabona agakunda gushuratura ariko icyo gihe ngo byabereye iwawe kabisha ndanamubwira ati godo narite temvera kwecyo ndi urakara uhita metamuga ati gudu nari icyo gihe wari wagiye hehe kugira ngo ugaruke usange mu madamu ari ukuntu naka wenda munuzi gukora umuganda warushanje ariko uhuye nyine uwo none se ubu ngubu nk'ubuko firate bo wamutaye none ukaza Kigali wowe cyo mukundira ubwo bufite akareka cyo mukundira buriya
burya rwose anyizera nkuko nanjye mwizera bya sati. Ariko ikindi kintu kimwe ubundi kubera iki filate wa mbere yaguciye inyuma kubera yuko yakundaga gushura tura nyine akishake ubwo ari iki nari ikosa wakoraga nawe natosa itosa ryahe yari afite abana ikosa ryo kuva ngo yenda naba mvuze kuva ngo ngiye kwinyesebura wenda ubundi wenda ushobora kuba utara utara aba naninanirwaga kare none se urumva tu oi wi ahayo na matosa atose kandi buryo umugore niyo wamuhaye akajana ibya mirenge utinyese buya no mbonde yago none se urumva wamuhaye ibyo kurya umuhe ibintu byose ariko aranje yinyese buriri wawe impamvu urabeje wowe nuko yari se w'umwana n'ubundi yaratiwe n'ubundi azakwinyesha yarije kuzagubita umugore wa mabashe n'umugore wa mabashe atereka tuma mabashe se ukote n'umugabo nyine se w'uwo mwana niwe ariko za wasubiye aho ye byasate nyine ubwo z'ibyo ko kuki byakurakaje kandi nawe waramumukuyeho reka nkubwire rero byari bimaze ko kubona rwose bimaze kundambira wari waramaze kumufata kenshi mbona rwose ashaka kunyigira igikakarubanda buri gihe ubu ntabwo ujya umukumbura rimwe na rimwe si mucumbura njyewe njye mucumbura afite urutomati njyewe firate wawe ariko ejo bundi yararize disi reka buriya ako mu rugo ntabwo kajya kabura kara nakabanda kanjye na firate wanjye mu rugo ntabwo kajya kabura yararize ni wamuhoza yararize namushyizeho kapenuza papi yamushwande wakamushyizeho ndamuhanagura uzamugurire basi agatelefoni kagezweho telefone koze gose telefone yabigezweho yakumva kene kari za zindi ziranini cyane ziraza zitwa ngo iPhone ari 40 iri mu bwoko bwa Samusundi ya indi nini cyane nyine smartphone ijyamo nuza ukaba wagura mibya byayiti akirebera nyine nibiri hanze none zubwo wa ubwo se romba nabona amafaranga kuba yahita yigura amafaranga amacya ka miliyoni kamwe gusa miliyoti ushobwo urumva ntabwo najya urumva miliyoti miliyoti urumva nahita nshaka amangazindi nkashaka iduvinda akajya ajya acuruza ariko reka mubaze ibintu ufitiye amatsiko muri kigali ni iki ndagushubiza vurima dakoro wangaya ndagushubiza kabisa ikintu wumva ufitiye amatsiko i kigali wari wajya muri mariyoti hoteli nuko nari najya muri mariyadomi mariyoti hoteli kwa mugabo uri igitangaza mariyado mukozi ihenda oya hoteli wari wagiyemo muri kigali ihenze ni iyi nani ihenze kereka hantu ninjye yagiye kuri tubarete agabyuka naza akangirebamo ngakubitaho umutwe ugore yarambwiye ngo narwanye nani ariko mbigira akabanda reka nihagarare wagiye gusohoka ukubita ikirahure nahindukira ngakubita rocofe ku birahuri ati nikimeneka kirasaturu rocofe wari wabuze umuryango wasohotsemo gutwe none ese nifata neza nkabikira mari ati paka bajya kunyishakira kabisa yebaba we ubu noneho uramutse ugeze mu ndege byanjye nawe udutsi waru hari icyo gihe bashumika mu gatuza bakagakomeza kuko ndebye hasi naho ubu ugize iki aferi kujyana mu mahanga ukajya mu ndege waruka akareka kuko nabigenza se ntabwo bagahama bakamema kuri ya yindi nkuko nacyo ntabwo wabonye uri muri barado ko bajyana ikintu cy'igikanda bakagushumika muri parado mu modoka ugahita wagushumika gutya kugira ngo utanyeganyega iyo gushumika mu gatuza ndavuga ati ese ugatuza rigaturika imbere ya shofendi biragenda gute hari ikindi kibazo nkoresha uburyo niyorosha buhoro ubundi Samusundi hari comments nagiye mbona nyinshi abantu bavuga ati Samusundi biriya bintu abayivugisha niwe uba uri kugenda ururimi arwica nawe ubundi avuga neza amufori ndagusubiza aho ngaho si ibyo njyewe ni ukuvuga ngo hari ibyo vuga rwose nkumva biravugika neza nk'iki urugero urugero ni ukuvuga ngo si ibyo buriya
Mariho ngware numbavuga ngo ngo burabugari bujoha ikubi. He? Kaunga. Kabunda. Kabunda nokuvuga ngo irabyimba bya hatare. Sibyo? Mhm. Ariko harimo nabavuga ngo so ira so toma. Ijo hangiche cha tangabisi. Ibyo byose harimo abantu baba bazi kubisobanura. Guskwezwerana hari ugiye pasi tendi njamuvuga ati se ni majya nzare umuntu w'umudiya ko ni mu bwati mvugira iri jambo yenda guskwezwerana neza. Amafaranga amukubita 600 nakwemanga yabika. Iyo abantu basezerana imbere y'amategeko zikuntu bavuga. Nso uzavuga gutyo. Niba uvuga ngo sezeranye na Filate uzavuga ngo skwezweranye. Carebe umuntu. Tarebo muno mugurire nzaya muhere nyuma ya no cyari yurushengero none sibwo ndi mugera no murugo uzamugurira kugira ngo agufashe Filate ko azaba gufashije aho ngaho tamuha turuhurwe kuko nirwo nzabasha guteka cyane ngo mbuya none narwo rutubuka yego bura kuvataka ugashyiraho utunyama tutatu cyangwa tubiri ngo rikamureshishikati buriya namakoze we guru ruhu rwose urukwihe ubundi ukatagure ubundi rukarange izi nkweto wambaye zitwa gute zitwa gute ntago ari cyondo akareka ntago ari cyondo ni spress ah no ruhu rw'inka bakoze mirega eh je amafaranga ntago ari cyongo ni spress nuko rundi shibiru hanyuma ipantaro yawe ni ubwoko ki iyi pataro iri mu bwoko bwa macarotaro iyo ni gihe macarotaro ishati nayo iri iyi eh yenge ahako wavuga yuko ingari yo macarotaro iyi ni cyubute ni cyubute eh iyi ni pataro iri mu bwoko bwa hangirere eh iri mu bwoko bwa hangirere aha hanyuma kudafite ibintu bijyanye n'amashenete ibintu by'ibirombe ibintu ibyo ngibyo niye nakubyambara baramwa ngo ndu mupfumu ndamikuramo wari wabaye ubusitani mucyaro warakwatireka reka gutangira arahunga bajye cyane ariko ubu ngubu abantu agira ubwo ariko se ko mbona ufite ibintu bimeze nk'inzara hano na hano kuri face wa sinzi ikintu byagenze ubu urarwana cyane ubanza kada ubu ni ukuvuga ngo urabona bintu Jebo ndi no kuvuga ngo nani ndi muri supernet. Sibyo? Mhm. Arabona ari ukuntu umuntu ajya muri supernet noneho rero nari maze kwibagira ukatagura inyama. Supernet zari giye gushaka mise. Njye kwijyamira. Eh. Warugiye. No, ndaje na ngo agacuho. Ngo yagacuho gushingira nyine. Mhm. Nyirabutu yashije guhunahuna imbeba. Eh. Eh nyiramabinda. Ubwo ni wowe yafashe nk'imbere. Yinjiyemo muri supanete tugwaniramo. Nera kumu bitinjara kumu. Ni wowe babaye imbeba. Yakije ngo nye kubera yumvaga n'uwo muhumuro. Ngo ndi imbeba. Hanyuma se reka tugaruke ku Kinyarwanda noneho. Iyo umuntu akubwiye ngo guca akabogi wumva ari iki? Kereka imvura he yagwe niho bayita kaboja. Muri kaboja. Iyo umuntu akubwiye ngo ukavuga muri gashendare cyangwa muri icyo curate cyakora abantu cyo baba bagwaye ibicurate ukwezi kwa cyenda kwitwa gute mu Kinyarwanda ukwezi kwa cyenda kwitwa gute mu Kinyarwanda gashendare gashendare ni mu kwa kabiri gashendare ni mu kwa kabiri gashendare mu kwa kabiri ukwa cyenda niko ndi kukubaza cyewe ko bakoba baravuga ngo nano heringi bayabaye Kiburangire uko nyobe gukuntu umuntu wabaye. Ngaho mu gifaransa kwitwa gute? Ngo yigeze baravuga ngo uyu munsi. Ngo uyu munsi ngo urabo ari umunsi w'imeruka. Gende henda ati ibintu byose tubiraje hanze. Nasigaranye mushitofa yonyine na kantu kakaringiti konyine. Mushitofa ni. Abati birare hasha. Mariadon. No eh none uje uyambara. Sindi yo ngoza nyine nkagenda nkajya mu masoko. Ko numva wambara cyane cyane ibintu by'abadamu. Ubunaga uje wambara n'isutiye. Oya. Cyatinya niyo negeze gukora yenda kwiyongoza umunsi wako nayo yari inkozeho kubera ukuntu byagenze agiye mu macyaza ngiye rero barambwate agahoma munyakarihe wa mugabo avuga tere gahoma nurabibemo nari ngiye gukorera abasundi mbahereza skwera bitari noho ngiye nyine ari ubuyere
noneho deba kujya ngo subira inyuma ngiye ngo nkubite muri shekusi subira inyuma nanone barimo barandebe subira ku icundi ubwo nasubiye ngende nka burandana naragiye ngeze ku icundi ndavuga ati ni ngenda reka nkwereke udafite gahoma mu ubwo ashenze ko kwirani kubi nahise ngenda mboni nuza ya nuza isutiye nyine yande yabatagiruguri ya firati ntayifata nkuraho nyine nkuraho kanuza kamwe ngapfukisha amazuru mitafata umuntu uza w'umushipiri neza aganuka gatambana nduciraho ndapfuka hose n'amazuru nakiye mu macyari bandebye ati bini bikiba kugira imana noneho arashaze se no kuvuga ngo kwisi uri mu bagabo bake cyane bamaze kwambara isutiye. Nene na kubera yuko. Oya bisubize ngo yego. Kuba none cyane tayamana cyane mbona uko nambuka. Ku isi uri mu bagabo bake bambaye isutiye. Mishito oya ino zishitinye. Najya ngo mbona uko njya mu karaka. Kandi unayambara ku munwa. Ku munwa nyine n'amazuru. Geze noneho nasubira byaranye mbona amasaya narenge. Gera kwicubira kwicunda. Umugore arayihiga arayihiga. Arayiburu amaze kuyiburu arambwa tuzi yuko atuzi ko nabonye agapande kamwe kamwe konyine atuzi yuko bakajya bakuyeho kamwe bajye kukandogesha wa mugabo tingura tubaze twihere tujye inama ubu se turajya kushakishiriza hehe se turajya kwivuza ndavuga ati reka reka turabizi gira ukwizera iraboneka gahita kaboneka ubwo yakareka nahise nshaka umuntu uja mumufuka mpita niherera ahantu ngasubizaho ndakashanashana ndakadoda shije ngozi ko batubohesheje bayibohesheje ngozi winuza w'umufuka ako banza ukora ibintu uri Mr. Bean Mr. Narisise Mr. Bean uravuze Mr. Bean muhogo haromye garafu haromye habaye nk'igikakarubanda kabisa mu muhogo ubagubwire none uduse nk'abasoza kugira ngo mu muhogo wenda ugire gutya umwire kutuze cyangwa ushatse wanasoma kuri kano kantu kororokine urabona nafata kororokine nk'ayo irimo irica korone korone koronera virati yewe ifata ugiko nawe urumuje noneho reka mubaze urabona abantu benshi cyane cyane impamvu twavuze ngo tuguhamagare tukuganiriza cyane cyane ni kuri iriya ngingo y'ibiganiro twabonye wowe na Firate mugirana ibibazo abantu benshi baradutuma rero baratubwira uti utubwirire Samusundi ntakajya babaza Firate nuko azongera kubabaza Firate abantu baramukunda abantu baragukunda ubwo kwa kundi ugira gutyo ukamubabaza ugatumarira ntago ari byiza okay noneho nakubagiye ngo ngo nibanda ry'umugore nanjye shijo ariko ryagiye kumugaragara ariko ariko shoye nyine dusabana imbabazi bivuge ngo naho hanze nyine babashije kuba babibona ariko twasabenye imbabazi kandi n'Imana yaratubabariye kuko buriya ngo nazi banazidakomanya amahembe urabizi nako bivuge ngo ntago byasubira rwose biriya ngo bivuge ngo nibyahozeho kuko mu myaka tumaranye panistani washatse kubyivanga ariko nago twariyunze kabisa njye na Firate byaratunganye umuntu akakibaza ati Samusundi ubundi ubu ngubu bahagaze imyaka ingahe navutse muri 44 44 uvuga ngo imyaka ufite ubu ngubu bayishyize mu mafaranga wabona amafaranga angahe navutse muri 44 ifite imyaka 44 ubwo bati imyaka yivuje 42 byonyine kwasereka numve papa akoreka ngo bazende kibazo cy'amazi kugira icyo ngicyo kuva wavuka ubu ngubu wicaye asugatekereza ukagenekereza wumva umaze kurya nk'amafaranga angahe ino ndigye ibintu byinshi ariko ntekeje ubuzima naciyemo bw'imirire mibi yenda sinaba ngo nari amafaranga arengeje miliyoni 3 ubu kuva wavuka ubundi miliyoni 3 miliyoni 3 ntago zagejejemo none si ibijumba kubidandura bigura angahe ibijumba bigura 450 amabwayi amaze kurya miliyoni 3 reka aho ngaho ni abantu benshi
babubeshye. All right, icya mbere cyo nuko abantu benshi batandukanye bavuze bati Samsundi uzamutubwirira ati nazongera kubabaza Fiat Firate urabyumvishije. Ikintu babwirira rero abakure ba X large. Uko nyine bandi mu butumwa bugufi X large ari kubabwirira abakunzi ba X large. Abakunzi ba Rashi Firat. Kusheke kandi se X large so mahongawo. Egisibirite. Ya. Egi Firat. Abakunzi ba egi Firat. Urababwira iki saza kubijyanye niyo ngingo? Ingingo babwira yuko nyine nuko nagarutse mu butumwa bugufi bwa filimi ya Furake boss wanje abanyange tangiye kuzashwanyaguza. Soza rero ba. Kandi ngabashije gusoza ba freestyle, ba freestyle. Ba freestyle. Firate. Firashe ni firashe. Firashe. X lodge. SC flows. Uga X lodge. Se fegisi rove. Oh yeah. Ndaja kuwa freestyle dusoze. Frigitasiyo. Frigitasiyo mu Kinyarwanda bavuga gute? Good night. Good night mu Kinyarwanda. Ya. Abakubwiye ngo murabe. Felicitations murakubwiye ngo felicitations. Mu Kinyarwanda. Abaguhaye ferigitasiyo yuko bazaskwezwerana nyine. Kuma kwakiri kugira. Nuko yakubwira ngo kuma teta feritisi. Katumubaza ati ariko sinigeze natega nuko nabitegaga nkumva ko barimo kuvuga. Alright. Orariti. Orariti. Samsundi rero reka tugusezere kuri X large twizera ko ari sawa cyane ubwo ngubwo abantu bakomeze bajye ku butumwa bugufi ubwo ngubwo ni kuri Rwanda Paparazzi. Kabisa ejo tuzashwanyaguza. Cyano yawe yanyu yitwa? Butumwa bugufi. Rwanda Paparazzi. Paparazzi. Rwanda Paparazzi. Papa Rwanda Ravi. Tejo tuzashwanyaguza dushquick. Baribira karirimbo rero gatoya kuko nubundi babikakuzio. None hore. Jeberega kubwanje mbasije kwigarura namaze igiherega mbarega ngo kwicundi rega nari nangiye kwihebaraga cyane ari kwimana ishobora rega byose yewe giye kumva numva mu gitondo bose wanjye aramamagaye atamayira bayafunguye atingwe neregurare muruga jatuzakwaje uzi Kigal. Yes, it is. Hey. Alright, wakoze cyane. None rero ubwo nyine Imana ibaho umugisha kandi ukuri no hanze bamwe kunigaruye sibyo ibashubije hasi ngo bavuge ngo ngiye gucika intege ahubwo bakobaza twirange bashiremo. Ushobora kuba wagira gutyo ukajya kuri zacutv.com ni website nziza cyane yo mu Rwanda ikugezaho amafilme nyarwanda. Ushobora kuba wabonamo filme yitwa Indoto. Indoto ni filme igezweho nziza kandi ifite abakinnyi bashyashya kabisa muri industry. Iyi filme uyibona kuri zacutv.com cyangwa se kuba downloading application ya zacutv kuri Apple Store cyangwa se Play Store ubundi ukajya wenjoyinga nema nyarwanda ku mafaranga atarenze $200,000 gusa. Akarero. Sibyo? He nka yandire mu ngabakobwa bafite ubushute. Eh, abahungu bafite ubushute.